Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe abari mu rusengero ndabasuhuje hanyuma ndabazumvira muri Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha tugira gutangira twumva ijambo ry'Imana reka mbanze isenge urakoze mwami Yesu urakoze kubwo umwanya mwiza uduhaye wo kumva ijambo ryawe nukuri turabyishimiye tuguhaye ikaze mu mitima yacu twumve ijwi ryawe ritubwira icyo ushaka kutugezaho kandi abazumva ijambo ryawe nyuma nabo bazagira ibihe byiza ijambo ritubere impamba ridufasha muri urugendo turimo tujya mu ijuru urakoze mwami wacu sabira abazumva ijambo ryawe muri aka kanya n'abazaryumva nyuma kugira ngo buri wese umwiteho abafite ibyifuzo babere igisubizo kandi niba hari abarwayi barimo ubakize ndabasabiye ndabingingiye mu izina rya Yesu amen tugira kumva ijambo ry'Imana tubona hano mu Bakorinto ba mbere urwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 26 kugeza hariya 29 dusome mu izina rya Yesu muzirikane guhamagarwa kwanyu bene data yuko ab'ubwenge bw'abantu bahamagawe atari benshi n'abakomeye bahamagawe atari benshi n'imfura zahamagawe atari nyinshi ahubwo Imana yatoranije abaswa bo mu isi ngo ikoze isoni abanyabwenge kandi yatoranije abanyantege nke ibinyantege nke byo mu isi ngo ikoze isoni ibikomeye kandi n'ibyoroheje byo mu isi n'ibihinyurwa n'ibitariho Imana yarabitoranije ngo ihindure ubusa ibiriho kugira ngo hatagira umuntu wirata imbere y'Imana iri ni ijambo Imana impaye kandi rifite intego ikomeye ku bugingo bwawe ndetse n'ubwanjye aya magambo Pawulo yandika yanditse mu gihe abantu bamwe bazi ko ari ibitangaza hanyuma bakibwira ko abandi bantu bo nta gaciro bafite mu gihe abantu bamwe bumvaga ko ari abanyabwenge bakumva ko abandi ari abaswa mu gihe abantu bamwe bumvaga ko ari abakire mu by'amafaranga cyangwa se mu by'ubutunzi bakumva ko abandi ari abakene nta n'icyo bavuze ndetse mu gihe abantu bamwe basaga nk'abatariho mu by'ukuri burya hari igihe abantu baba bariho ariko abandi babafata nk'abatariho babona ntacyo bari cyo nta gaciro bafite muri sosiyete ntacyo bavuze ndetse ugasanga rwose abantu bamwe babaho nk'aho nta bandi bantu babaho muri iyo si yabo Pawulo yandika aya magambo ni ijambo yahawe n'Imana kandi ni ijambo rikomeye rije rishyashya kuri wowe nanjye kandi rije rifite imbaraga nk'izo ryari rifite cya gihe ni ijambo Pawulo yanditse abwirijwe n'umwuka w'Imana aravuga ngo mwabakuri intumwe muzirikane guhamagarwa kwanyu bene data iri ni ijambo mu by'ukuri ryawe cyane cyane wowe wahamagawe wowe ufite umuhamagaro mu buryo bw'Imana wowe wakijijwe wowe wakiriye agakiza k'Imana binyuze mu kwemera Yesu uyu munsi uyu mwanya niwo ubwirwa ngo uzirikane guhamagarwa kwawe hari abantu benshi bafite umuhamagaro ariko
kuzirikana ni ikintu kivuga ngo ongera uhagaciro, ongera wibuke, ongera umenye uwo uri we, ongera umenye icyo wakiriye, ongera umenye agaciro k'icyo wahawe n'Imana, ongera wibuke, mbese ubeho mu buzima buzirikana agaciro k'ibyo wakiriye, agaciro k'uri we, wongera umenye icyo Imana yakoze ku bugingo bwawe no ku buzima bwawe, ubihe agaciro, ubibemo, mbese ugendere mu muhamagaro wawe nk'ufite koko, mbese n'umuntu ukubona cyane cyane Imana nikubona ibone koko uzirikana umuhamagaro Imana yaguhaye. We kubaho nk'umuntu utahamagawe, we kubaho nk'umuntu nk'abandi batahamagawe, ahubwo umenye ko wahamagawe, ufite umuhamagaro Imana yaguhaye, noneho uzirikana agaciro kawo, uheje agaciro muri sosiyete, uheje agaciro mu bantu, uheje agaciro kuri social media, uheje agaciro aho uri hose mu kazi, abantu bose bamenye ko wahamagawe. Uzirikane umuhamagaro wawe. Muri kiriya gihe rero Pawulo yandika aya magambo, hariho ubwibone bw'abantu abo bita abafilozofe n'abita abanyabwenge, abafilozofe b'Abagiriki bumvaga ari ibitangaza, bumvaga ari ibimene, abanyabwenge bize cyane. Noneho bareba ba Petero bahamagawe bari mu nyanja baraba amafi batarize, bakareba abantu Yesu yahamagaye, mbese abantu b'abanyabwenge bakajya bashaka gusuzugura abakozi b'Imana nka ba Petero, abo ngabo bose ngo gukorwa ngo batize, kandi Abagiriki bo bakaba twese turi abafilozofe twarize cyane, dufite amashuri menshi, tuzi ibintu byinshi, hari ibyo twavumbuye bimwe, none bariya bavuga ngo barakijijwe ariko ntabwo ari abafilozofe nkatwe. Noneho ugasanga harimo ikintu cy'agasuzuguro cya orgueil intellectuel cyo gusuzugura abandi bantu. Ariko Pawulo aravuga ati, avugishwe n'Imana, aravuga ngo Imana yaturanije abo ngabo basuzuguritse kugira ngo ikoze isoni abo biyita abafilozofe, biyita abanyabwenge. Imana yaturanije abaswa kugira ngo ikoze isoni abanyabwenge. Imana yaturanije abantu baciye bugufi kugira ngo ikoze isoni abantu bishyira hejuru. Imana ntabwo yananiwe guturanya abanyabwenge cyane bari bahari nabo, ariko Imana yashatse kugira ngo yerekane ko n'abantu baciye bugufi nabo bafite agaciro. Ubwo rero abafilozofe b'Abagiriki babwiriwemo muri iri jambo, abandi babwiriwemo ni abantu nyine mu by'ukuri b'abanyabwenge muri rusange, kuko bafataga intumwa za Yesu nk'abantu bo bita mu Gifaransa ngo idio, mbese abantu b'ibigoryi badafite ubwenge, cyangwa se abantu batazi no kwisobanura, batazi no kuvuga ibintu nk'uko yagumye kuvugwa. Mbese hari ibintu byo kwiyemera bijya bimeze gutyo byatumye Imana izamura abantu baciye bugufi kugira ngo ibaheshe agaciro muri sosiyete. Kuko intumwa za Yesu zatoranijwe abenshi ntabwo bizi, ariko ni abantu bakomeye kuba batarize ntacyo bivuze. Iyo ufite agakiza uba ufite agaciro, bose ubona ko n'abandi bantu badafite agaciro, ariko iyo ufite agakiza ntuzisuzugure ngo ntiwize, ntukize, ntukomeye. Agakiza gaheje agaciro umuntu. Ati muzirikane guhamagarwa kwanyu, kuko ab'ubwenge bw'abantu bahamagawe atari benshi. Mwikinisha agakiza mwahawe, kuko biriya hano iri kutubwira ngo abo bazi ko ari abanyabwenge mu by'ukuri abahamagawe muri bo atari benshi. Biriya ni kwivuze. Ubwo niba atari benshi, wowe ukaba ugafite kandi uzi ko utari n'umunyabwenge, ukwiye kubafatisha amaboko yombi kuko urumva ni ubuntu Imana yakugiriye. Ndetse biri gakomeza avuga ngo n'abakomeye bahamagawe atari benshi. Abantu bashobora kuba bakomeye ariko batarahamagawe. Ariko muri iyi si ikintu gikomeye umuntu ashobora kwishimira ko afite ni uguhamagarwa, ni ugukizwa. Kuba ukomeye utarahamagawe, navuga ko mu by'ukuri ibyakorera byiza ari uko waca bugufi ukakira Yesu kugira ngo nawe uboneke mu mubare w'abahamagawe. Kuko muri iyi si ko tuzavanamo mu by'ukuri gifatika ni agakiza kacu,
ntabwo tuzazamukana amazu tuzazamukana amafaranga cyangwa se amadiplome ntabwo tuzazamukana icyubahiro n'akazi keza tuzazamukana agakiza tujya mu ijuru niko tuzazamukana nako hanyuma nitugira rero tunahembwe ariko urumva muri iyi si icyo tuzavana mu by'ukuri n'agakiza ubu rero ni ukuvuga ngo bibiliya kutubwira ko ari abanyabwenge abakomeye imfura abo bose ngo bahamagawe ntabwo ari benshi ngo ahubwo Imana yatoranije abaswa bo mu isi ngo ikoze isoni abanyabwenge kandi yatoranije ibinyantege nke byo mu isi ngo ikoze isoni ibikomeye kandi yatoranije n'ibyoroheje kugira ngo nibinyurwa n'ibitariho mbese ibyo ngibyo byatoranijwe cyangwa se abatoranijwe bameze batyo baciye bugufi kugira ngo ihindure ubusa abibwira ko bariho bonyine mbese urumva Imana yakoze ku buryo ihesha agaciro abagumye kuba basuzugurwa ngo kugira ngo hatagira umuntu wirataho umuntu wese azira ati imbere y'Imana mu by'ukuri ko ari Imana yabikoze urumva wowe ukijijwe ujye ushima Imana ujye ushima Imana kuko hari abandi batatoranijwe kandi muri abo batatoranijwe tubonyemo abanyabwenge tubonyemo abakomeye tubonye ko abibwira ko bariho bonyine kuri iyi si abo ngabo urumva ntibabonye amahirwe yo gutoranywa ariko wowe waratoranijwe agakiza bahawe gakomeze kuko hari abandi batagafite hari abandi batatoranijwe kandi muri sosiyete ubona ari ibitangaza ari abantu ubona bakomeye muri iyi si agakiza wahawe ngiye gusoza mvuga ahangaha twatangiriye muzirikane guhamagarwa kwanyu mwongere mutekereze guhamagarwa kwanyu wongere umenye uwo uri we umenye icyo wahawe ugihesha agaciro ukigundira igikomeze we gucika agakiza kawe kagundira ugafata ugakomeze para ngo muzirikane zirikana agakiza wahawe gakomeze gaha agaciro gatekerezaho amanywa n'ijoro mbese ubuzima bwawe n'ubugingo bwawe bihore bizenguruka ku agakiza wahawe ukazirikane umenye ko hari icyo wicaranye hari icyo wicaranye muri iyi si gikomeye kiruta ibindi byose ene kuzazamukana ujya mu bwami bw'Imana agakiza k'Imana kubera ko twahamagawe umuhamagaro wawe ukomeze agakiza wahawe ugakomeze kandi ukabemo kandi rwose kakurangweho igihe cyose kandi ukiyumvemo igihe cyose ukishimire kandi ukagire mbese ugafateje aruzuma ntikagucike ntagire umuntu ugakubaganya nakawe kagundire kakubireho cyane kuko karahenze kavuye amaraso ya Yesu tujye gusenga Imana mwami Yesu warakoze abahamagaye turababonye mu by'ukuri n'ubuntu twagiriwe twese tuye gushimiye ndakwize kugira ngo buri wese wahamagawe ufite agakiza k'Imana muri aka kanya umwibuze ko agomba kukagundira no kugira ngo akabemo umunsi ku wundi kandi agahesha agaciro mu izina rya Yesu amen Imana bemigisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si